Ikaze na none kuri Bash the Life TV. Uno wa mwaya mwese mumenyereye bageze yigana bitandukanye. Kumwe nanjye the hotel w'imuhwe. Gira ni gira ubuzima kandi kwirinda iruta kwivuza. Tugiye kureba ikindi kigisho cyiza ku badamu. Ikigisho gifasha abadamu by'umwihariko babandi baba bumagaye mu gihe cyo gutera akabariro. Cyangwa se bakunda kumagara mu gihe cyo gutera akabariro. Buriya hari ibintu byinshi bituma umudamu yumagara. Hari biba bishingiye kuri ku buzima bwo mu bwonko bwe afite ibibazo afite ama stress ibintu bituma atishimye hari igihe umuntu aba kubera ibintu aba yariye cyangwa se ibintu abuze mu mubiri we n'ibintu byinshi ariko none hano tugiye kureba ese ni igiki wakora mu gihe ibintu byose ubikoresha bikaba byanga tugiye kureba hamwe noneho rero amavuta akenerwa mu gihe cyo gutera akabariro ibi biranafasha nanone n'abagabo kuko mbere yo kugira ngo igikorwa gikorwe neza hari abadamu bajya bambwira yuko mu gihe cy'amabanga y'urugo bafite abatware bafite intoki zikomeye nagira ngo mbere y'ibindi byose ngiye kuvuga tubaze turebere hamwe amavuta abasha gufasha kugira ngo umuntu agire intoki zihehereye zoroshye cyane mbere yo kujya muri cyo gikorwa cy'urukundo amavuta numva nababwira mwakoresha ni aya mavuta ya coconut amavuta ya coconut ni amavuta yorohereye cyane ku buryo niyo uyasize ubona ameze nkaho ari amazi ubwo rero bivuze rero mwabatware mwe mu gihe cy'amabanga y'urugo ndimo ufite intoki zikomeye cyangwa se nawe mudamu ufite ibitoki bikomeye ukuntu nabagira inama zo gushaka n'amavuta ya coconut kuko amara umwanya ari ku ruhu kandi nta kibazo kuko ari amavuta ari organika yitwa extra virgin coconut oil ayanga rwose n'amavuta meza cyane kuko niba abasha kuhehereza uruhu buriya mu ntoki kuyakoresha uhora ufite intoki nziza kandi zorohereye ubwo rero ikintu cyo kintu cyambere mbasha kuvuga abagabo abagore mufite intoki zikomeye cyane buriya mu gihe cy'amabanga y'urugo bisaba ko ubwonko bukora na kintu na kimwe kibasha kububangamira umuntu akaba ari mu gikorwa rwose arimo wese ubwo rero ibaze uri umugore uri mu mabanga y'urugo ufite umugabo guhanda intoki zimeze nk'imyase rwose ubwo bwonko buhita bumva yuko ari igitero kigabwe bugahita bwumva bubangamiwe ibintu byose bikaba birapfuye cyangwa se nawe umugabo ufite umudamu ufite intoki zikomeye cyane zikaragashuye ukuntu nabwo byakunezeza arimo kugukoraho ku umubiri wose nabwo biba binejeje niyo mpamvu rero nabagira inama zo kujya gukoresha amavuta ya coconut ubwo bivuze ngo mu bintu byose muhaha mu rugo amavuta ya coconut ntakaburemo mushaka kuyakoresha mu kwisiga cyangwa musiga abana kugira ngo bakurane uruhu rwiza mu mwanya wo kugura amavuta yandi abafite ibindi bintu byongeyemo bya chemicals atari meza mwabajyamo basiga amavuta ya coconut bagakura bafite uruhu rwiza andi mavuta ubasha gukoresha yo gusiga mu ntoki mbere y'amabanga y'urugo ni aya mavuta ya kiya olive oil amavuta ya olive oil nayo abasha kuba ari meza ukuntu ubasha kwisigaho nanone kugira ngo intoki zibe zihehereye amavuta ya olive oil nayo rwose ni amavuta mutagomba kujya mubura ariko mu kwisiga amavuta ya coconut niyo yoroshye cyane kurenza ayanga ya olive oil ariko mu gihe utabashe kubona amavuta ya coconut rwose amavuta ya olive oil murabona ukuntu kizajya zimeze rwose na kibazo ubasha kuyakoresha rwose mbere y'amabanga y'urugo kugira ngo ufite intoki zinyerera aho kugira ngo zibe zibasha kuba zigwa nari umuntu zikozeho ubwo rero noneho rero ubwo tubonye yuko mu gihe umuntu afite intoki kuko zirabangama n'intoki ubwazo zibangama mu gikorwa ni ngombwa yuko umuntu abe yanazihereje yasizeho ano mavuta ari organic amavuta rwose ye mu mbuto mu y'ibiti rwose ni meza cyane kugira ngo umuntu abashe kuyakoresha noneho rero tugiye kurebera hamwe ese mu gihe umugore yumagaye yakoresha iki buriya ikintu cyabwira umugore ko yumagaye kandi kumagara biba ku myaka yose by'umwihariko abantu barengeje imyaka 40
bari muri perimenopause cyangwa se bagiye kujya muri menopause cyangwa nabayigezemo byo kubera ko imisemburo ya estrogen iba yagabanutse ni iyo mpamvu bakunda kumagara ariyo mpamvu nagiye nigisha ibyigisho mbabwira ngo ni ngo bakunywa amazi menshi cyane kandi ukarya n'ibiryo bibasha gutuma umubiri wawe uba umeze neza kuko niyo estrogen zidakora udusabo tudarema estrogen grande surrénale zo ziba zibasha gukora bigatuma noneho kino gikorwa cy'amabanga rwo nacyo kigenda neza niyo mpamvu mu gihe rero umuntu afite ubwumagare nk'umudamu nubwo waba utari mu gihe cy'amabanga y'urugo kuko iyo wumagaye ikintu cyambere kigaragaza neza yuko mu myanya y'ibanga yawe humagaye bigaragara no ku ruhu inyuma iyo wumagaye ku ruhu inyuma buriya no mu myanya y'ibanga humagaye ikindi nanone kibasha kugaragaza neza yuko wumagaye ukunda kuba ufite kumva ushaka kwishima ku buryaryata bivuze ngo mu myanya y'ibanga habamo za bakteri zituma mbese hahora hahehereye zibasha kurwanya n'izindi bakteri zinjira kugira ngo umuntu ababaye abasha kurwara ziriya ndwara nyinshi zitandukanye zo mu myanya y'ibanga ubwo rero iyo ziriya bakteri zipfuye kuko wumagaye ubu ufite amahirwe menshi yuko rwose igikorwa cy'amabanga ariko kibugende nabi kubera yuko frotema nimbaho kuko hatanyerera uraza gucika ibisebe none nucika ibisebe wumva urabangamiwe kandi umutware wawe ari bubangamirwe ni nayo mpamvu rero abadamu bumagaye nyine na mugabo uje ubifuzana gaho niyo mpamvu abagore bakunda kwa bumagaye abagabo barabacika bakigendera ugashuti yanjye mudamu nkurikiye mu mwanya wo kugira ngo ube wumagaye ubashe kumugabo yawe yacomoka gatoya ni ngombwa ko kino kigisho ujya agaciro ikindi kintu kibasha gutuma wumva neza yuko wumagaye akenshi ukunda kwishimagura buri umuntu wishimagura mu myanya y'ibanga umuntu wihagarika kumva inkari zirimo ziramurya ni ikigaragaza ko mu myanya y'ibanga harimo ibibazo bikomeye cyane ubwo rero ni ngombwa rero yuko agaciro kino kigisho ubwo turebe none amavuta ubasha gukoresha nanone ubushakashatsi bubasha kuvuga ubushakashatsi ugiye kwifashisha basobanuye neza ayo mavuta abasha gukoreshwa ni ikitangazamakuru cya healthline.com cyanditswe na Dr. Deborah Salvin mu kwa gatandatu kuri 26 mu 2019 ndetse n'uyundi mudamu witwa Evogel UK uyu nawe abivugaho kenshi cyane yuko amavuta mu gihe umudamu yumagaye aho kugira ngo kira gikorwa kirekeraho kuko iyo wumagaye wigizayo umugabo kandi nanone iyo umugabo urushaho kumwigizayo urimo kumufungura umuryango kugira ngo yigire mu bandi bagore ubwo rero nanone yagiyeyo akakuzanira ibindi bintu by'ibirwara utazi biba ari ikibazo kandi ushobora kubyivura nono ukoresha iki ukoresha amavuta ubwo rero amavuta nongeye kuvuga amavuta ya coconut akora ibintu byinshi cyane bitandukanye ari ku ruhu ari mu mabanga y'urugo abantu benshi ubushakashatsi niko bivuga usanga abantu benshi bayakoresha batanga ubuhamya yuko abasha gukora neza kubera yuko nyine bafite ikintu kitwa ubuhehere kandi kiza cy'amavuta ya coconut yo ashiramo vuba ntabwo ari kimwe n'andi mavuta yose ubwo rero wambaza utise aya mavuta kugira ngo yinjiremo wayakoresha iki ubasha gushaka kantu nk'akasahani cy'akabakure k'icyuma cyangwa se umupfundikizo runaka w'icyuma ufite mbese ufite utundi tujazi tufite imipfundikizo y'ibyuma warangiza ukagira gute ukaba wakotorora amavuta runaka no ukabasha ko washyira muki muri aja yawe warangiza ukagira gute ukabasha gutereka mu mazi ashyushye ugatereka mu mukandi kantu karimo amazi ashyushye nono akabona akayenga noneho amavuta yamaze kuyenga amavuta yayenze neza noneho rero kugira ngo uze kubasha kuyakoresha nuko aba ari amavuta asukika dekanse mukora experience gatoya amavuta asukika ubasha gukoresha ututunu tuvamo ibinini akanga kafite ibinini bisongoye cyangwa se bino binini by'amaparasitamoro ibi nabyo ni ibinini bikiza uburibwe nk'umuntu se afite ahantu hamurya mu mubiri hari igihe ujya kwa muganga bakaguha bino binini cyangwa se maparasitamoro rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa yuko umuntu akoresha ibindi bintu byose byanze ariko kuko hari igihe umuntu akukoresha imiti byinshi ari bibi buriya hari ibintu byinshi umuntu abatazi ukunda kurwara umutwe kandi amazi n'ibindi bintu byinshi by'iryo warya bikabya kuvura ubwo rero ni urugero narimbahaye noneho yurangije rero ufata ya mavuta yawe ya coconut washyuhije
abir ya yarekuye yayenze none ukabona kagira gute ugasuka muri kakenge kawe nyine ukuzuza none warangiza ugatereka ahantu runaka none kagakonja yo gakonje karafata nyine ukagakuramo nyine kafashe cyangwa se mo kimwe nakangaka nako ubasha gusukamo ugasukamo twinshi dushoboka nono ugashyira ahantu abafite amafrigo ubasha gushyira ahantu nyine bituma aza gufata vuba nono ukaba uyafite ari muri tuno tuntu afashe neza noneho rero mbere yo kujya mu mabanga y'urugo ukabanza kujya gute ukagakuramo nono ukagacengeza mu myanya y'ibanga cyangwa se mo kimwe si ngombwa mu gihe cy'amabanga y'urugo ahubwo no mu kindi gihe cyose wumva wumagaye ubasha kuyakoresha kugira ngo umyanya y'ibanga habe hahehereye neza ubwo rero shuti yangiye kwinda biruta kwivuza hari igihe abantu babasha kwiyangiza batabizi kudakora amabanga y'urugo uri kumwe n'umutware wawe nicyo gikomeye cyane niyo mpamvu abadamu benshi bafite ikibazo cy'uko bumagara bakunda kwanga ibijyanye n'amabanga y'urugo aha rero ni igisubizo yuko koko nati ibasha kugufasha kugira ngo ube uhehereye none n'umutware wawe akagufasha naze gutinda none we abashe gukora penetration noneho rero asoze kugira ngo utaza ataza gushiramo noneho rero ukagira gute ukabasha kongera gucika ibisebe niyo mpamvu rero cyangiye kwinda biruta kwivuza abantu benshi bakunda gukoresha amavuta ya vaseline amavuta ya vaseline na amavuta nayo aroroshye cyane ariko ayanga ikibi cyayo nuko yo atava mu mubiri vuba ubushakashatsi bugaragaza yuko abakoresha vaseline aya mavuta yo washyize mu myanya y'ibanga ntabwo avamo vuba ubwo rero niyo mpamvu batagira inama abantu gukoresha vaseline cyangwa nibindi bikoto babirimo izindi produits chimiques ubwo rero batanga inama yuko ikiza ari ugukoresha iki ari ugukoresha amavuta ya kiya coconut kuko coconut ni nziza iyo wayikoresheje ishira mu mubiri vuba noneho kandi bigatuma uhora wumva uguwe neza ubwo rero ubasha kugerageza bino ukareba yuko aya mavuta abasha kugufasha ubushakashatsi nicyo bivuga ariko nanone umuntu ukoresha ano mavuta nabwo agomba gukoresha umutware we ntabwo bakoresha prudence kuko iyo koresheje ano mavuta nyera gutyo abasha kwangiza kuri ya prudence ziba zikoreshwa abazikoresha ubwo murabizi sinzi ubwo prudence iyo ukoresha amavuta ayangaye wayishyize mu myanya y'ibanga yangiza prudence niyo mpamvu rero umuntu wakoresha amavuta naga bagomba gukoresha iki prudence umutware wawe ntabwo abasha gukoresha prudence ubwo rero shuti yange kwinda biruta kwivuza utazajya wiru kuvuga ngo bintu byanze kandi amavuta ahari kuko nati ugomba kuyigura ukayifite mu rugo wayisiga ugahora ufite uruhu rwiza ruhehereye wayikoresha mu bijyanye n'amabanga y'urugo wayisiga abana umutware wawe mwayisiga mu ntoki kugira ngo igikorwa cy'amabanga y'urugo gikorwe umuntu anyerera mu ntoki atabasha guhanda nahanyu kugira ngo mubashe guhitamo kwinda biruta kwivuza kuko nanti tuzongera tuyibone mu kindi kintu amara cyane nanone mu buzima kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza atari ibi gusa ku ruhu kubijyanye n'amabanga rwo hari n'ikindi kindi abasha gukora tuzakireba nacyo kugira ngo turusheho kugira ibyishimo dufata ubu buzima bwacu bumera neza kandi twikunda twumva tuguwe neza nyine twiryoheye nyine mu magambo make tugomba kwikunda tukitaho tukiryohera ubwo rero nimba ubasha kubahora ufite ibibazo umugabo wawe rwakutuka kureba nabi ko ibikorwa bitagenda neza rwose nagira ngo rwose umubabarire na urabyumva nta kundi yabigenza ahubwo koresha coconut oil uyifite mu rugo rwose ni umuti ukomeye cyane ubwo rero abantu benshi bakunda kuyikoresha baravuga ngo bayikoresha mu muserebeko umuntu agaserebeka neza ubwo abagabo agaserebeka neza rwose nta kintu kibatangira banyerera rwose nta kibazo uburumva rero koko nanti oyire irasimbura bwa bubobere umugore agomba kuba afite ubwo umugore uhumagara cyane utabobera rwose wa mugore utagira amariba kugira ngo igikorwa cyihute kandi kigende neza koresha iki koko nanti oyire ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira waba uzi ntavuze kuri ibi ngibi nyandikira muri comments niba uri mushya kuri channel kora like
ukomeze gukora subscribe cyangwa sabone mu France ukore no kukazogera kugira ngo video zose zige zikugera mu buryo bwihuse bya giciro kwa namwe na kumwe nange dohote uyu muwe naho utaha muri video ikurikira bye bye.